isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu. Kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma, abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Mu masaha y'umugoroba kwa Rene mu rugo, arimo kuganira n'umugore we muri salo, aramubwira ati yewe burya koko mada tujye dusenga kuko ibintu byose Imana niyo ibikora. Urabona ngo umuryango uratatana ku mpamvu z'amaherere, abana hirya bagakura nta wuzi undi, umugabo akicwa umugore agashimutwa, nubwo twamukijije none bakaba bongeye guhura mu buryo utamenya. Madamu Rene aramubwira ati ko nzi yuko umugore twakijije yashimuswe se ari Annette Fifi, ibyo uri kuvuga ni ibiki? Yaba se yabonye umuryango we? Rene abwira umugore we ati burya ubwo Annette yaramaze gushimutwa, wa mugabo wari wamutwaye yamutegetse kujya kujugunya umwana we Benjamin Eric mu ishyamba kugira ngo ajye kumukoresha uburaya, ibyo byo urabyibuka. Ubwo rero Annette ajya kumuta, yafashe urwemba mukeba kwita ku igisebe, none umwana yarakuze kuko yari yaratoraguwe n'undi muryango. Uwo muryango waje kumwita Jimmy, nubwo uwo muryango nawo waburiwe irengero. Gusa mwibuke ko Rene ari we wawishe, gusa umugore ntago yari abizi. Rene arakomeza abwira umugore we ati none inkovu y'uwo mwana Jimmy yaje kugaragara, ku iherezo Annette abona umwana we Benjamin Eric uzwi ku izina rya Jimmy. Madamu Rene yese avuga ati ni koko Mana, ukura ku cyavu ukicazanya n'ibikomangoma, wenda nabo ku iherezo bakwishima shenge. Uko bari barimo kubivuga, kumbe Priscilla umwana wabo byose yabyumvaga byose. Bagiye kumva bumva ikintu kikubise hasi muri koridoro, mu kujya kureba bahita bamuterura bamujyana ku buriri. Abwira mama we ati mama ndakwinginze mfasha. Ubwo hari ibyo yahise amubwira kumufasha. Ku rundi ruhande, Sano amaze kumva uko gukunda umuntu ariko akakuvaho nyuma biryana, yaje guhamagara Ariete aramubwira ati naribeshye cyane kuko aho nakekeraga ko nabitse amafoto siho nari nayashyize, na memory card nari nayikuyemo nibagirwa aho nayishyize kuko uwo munsi nari nasinze, ariko rwose amafoto yawe reka nyaguhe, nubwo nimara kuyaguha nzahita mbibwira Priscilla kandi nkanamusaba imbabazi nkamubwira icyatumye mbikora. Ariete yese abwira Sano ati Sano we, niba uri umuntu w'umugabo kandi uzi ubwenge, wumva ushobora no gusaba imbabazi koko ku byo wakoze, ejo tuzahurire kwa Priscilla tumubwire byose uko byagenze ndetse tumusabe n'imbabazi kuko nanjye ibyo nashakaga kugeraho nasanze bitashoboka kuko nabikoranye ubujiji. Ubwo Ariete na Sano gahunda barayujuje. Ku rundi ruhande, Annette aho yarari yumvise umuntu hejuru ye amubwira ati nagusezeranije ko kuva mu buto kugeza dushaje nzaba nkigukunda kandi nzaguhora iruhande, niyo mpamvu nkugarukiye kuko no mu myaka 100 nzaba nkigukunda. Annette mu guhindukira ngo arebe uwo muntu urimo kumubwira ayo magambo, asanga ni Eric umugabo we wahageze, nuko ahita ahaguruka aramuhobera cyane, maze aramubwira ati nanjye nari mbizi ko udashobora kunsiga muri buriya buryo, kandi naragusezeranije ko mu gihe cyo mu rupfu nikigera njye nzagenda mbere kuko kubaho njyenyine ntabishobora. Eric aramubwira ati ni wowe rukundo nigeze kuva mu bwana kugeza ubu mbaye umusaza, kandi ntago nigeze nguhemukira kuko nabigusezeranije. Annette abwira Eric ati nanjye natumye ubaho nabi mu buzima bwawe bwose kubera urukundo wankundaga, gusa nanjye ntago byigeze binyorohera kuko wowe wabaga udatuje, nanjye niko nabaga meze aho nabaga ndi hose, gusa isezerano ni rya rindi, ndagukunda cyane. Nuko Annette mu kureba neza asanga ahobereye Benjamin Eric umuhungu we wari waje kumusura aho abango arebe ko amerewe muri icyo gihe. Kumbe byose Annette yabirotaga Eric nta wari uhari. Benjamin Eric na Annette mama we baraganiriye, nyuma banavugana ko bagomba kujya ku itongo ryabo kureba uburyo bahubaka inzu yo kubamo.
ubwo iminsi yakomeje kwicuma, Benjamin, Eric na Kevin bagakunda guhura na mama wabo Annette kenshi cyane, ndetse na Rene nk'inshuti yabahuje ubucuti burakomera. Inkuru yabaye kimomo ko Annette yagaragaye, umukecuru Claude na umusaza Claude n'umukecuru Anita nk'inshuti za mbere zabo baba ari bo babona bwa mbere. Celestin wari umaze gusaza cyane nawe aho ari muri gereza arabimenya, ndetse na Beata wigeze kubaho umugore wa Rick. Niki na Gisele nabo ntago batanzwe kujya kureba iyo nshuti, ndetse bose bakajya banatungurwa buryo ki umwana wa Rick na Annette w'imfura ari we Benjamin Eric asa neza neza na papa we umubyara nubwo atarakiriho. Padiri Vincent na Shamima bo ubucuti bwarakomeje, ndetse Shamima ageraho aragotwa, intego ya Padiri ayigeraho anamutera inda. Priscilla we yaje kwihererana mama we amubwira ukuntu ibintu byose bimeze hagati y'urukundo rwe na Benjamin Eric, gusa mama we amubwira ko nta kintu yamufasha kuko yahubutse cyane, ndetse aranamubwira aturi ishyano ry'umukobwa wanze kubabarana nawe, none ageze mu gihe cye cy'ibyishimo, nta hantu uzahera kuko ndabizi ko uburyo wamukinye ku mubyimba ababaye ntago byamworohera kukubabarira, uzabajye wifashe wenda nugira amahirwe azakumva. Umunsi umwe Benjamin Eric yafashe urugendo ajya gusura wa musaza ubyara ababyeyi bamureze, agezeyo baramwakira baranamwishimira ndetse baraganira. Ati mu by'ukuri nubwo namenye amakuru yose ku muryango wanjye, ariko ntago nakwirengagiza ko mfite undi muryango ari nawe wangize uwo ndi we iki gihe. Ubwo rero nkurikije ku magambo wambwiye, nashakaga kumbwira byinshi cyane kugira ngo rwose nanjye nzahorera ababyeyi banjye nyuma maze kumenya icyatumye baburira irengero. Uwo musaza mu mutima arivugisha ati wa mwana we nta kintu nakubwira unyihanganire, nanjye abo wita ababyeyi bawe ni abana banjye kandi mbabaye kukurusha, gusa wakubwira ko uriya mugabo Rene umaze kuba inshuti yawe bwite magara ari we wishe abo bantu. Nuko uwo musaza amaze kwibwira ibyo mu mutima abwira Benjamin Eric ati wa mwana we rero njye ndabona iki gihe atari cyanya cyo gutekereza ibyo bintu, genda ubanze ukora ibyo gukora bwa mbere, ibindi bizaza nyuma kandi nzagufasha. Benjamin Eric abonye ko umusaza mwimye amakuru ahitamo kwigendera. Akigera aho ataha ahita nanone ajya gusura mama we Annette, naho aho yabaga ageze yaramubwira ati mama, ndashaka kuzacukumbura ku byabaye ku babyeyi bandeze kugira ngo nzabahorere. Annette yagizemo ubwoba kuko nawe yabikoranye na Rene, maze aramubaza ati kubera icyo ushaka kubikora? Benjamin Eric aramusubiza ati none se ko washimishijwe no kumbona, iyo batandera ngo mbeho wari kumbona gute? Ubwo ntago uri kumva agaciro kabo? Umukecuru Annette byamukoze ku mutima, maze aramubwira ati mwana wanjye tuza kandi nanjye nkuri hafi. Benjamin Eric yaratuje maze aramubwira ati mama, ejo tuzajye ku isambu yacu turebe uko tuzahubaka inzu yo kubamo nk'uko wabimbwiraga. Ibyo babyemeranyijeho. Hari itangazo ngufitiye wowe unkurikira umunsi ku munsi ndetse ukaba ukunda inkuru tukugezaho buri munsi. Dufite ikibazo kandi nifuje kukibagezaho kugira ngo mumfashe igihe muzaba mubishoboye. Murabizi ko dukora ibishoboka byose kugira ngo umunsi ku munsi tujye tubagezaho inkuru kandi nyinshi zishoboka. Ariko nanone niba mubibona hari iminsi bitadushobokera kubera ko kugira ngo inkuru tuyikore irangire bisaba ibikoresho nk'uko mubizi, bityo bikatugora mukabona umunsi umwe ntitwabashije kuzibagezaho, bikaba binantera ubwoba cyane ko bishobora kurangira mpagazeho igihe kirekire kugira ngo mbanze mbone ibikoresho neza, kubera ko ibyo nakoreshaga nubwo nabibona cyangwa se nkaba nabibona si ibya buri gihe, kandi murabizi aho tugeze twagakwiye gukomeza cyane kurusha uko twaba duhagazeho gatoya. Nanone kandi mukaba mubizi ko biba bigoye kubikora uri umwe. Iyo rero niyo mpamvu natekereje ko nabagezaho igitekerezo kugira ngo mumfashe mu ntera inkunga, ubundi dufatanye gushaka ibikoresho bihoraho ku buryo bizanyorohera kujya nkora inkuru buri gihe kandi bitangoye. Ikindi kandi murabyumva ko amajwi cyangwa se n'ibindi ntago biba bimeze neza cyane, bityo byanaba byiza tunavuguruye. Iyi nkunga rero ndetse n'ubufatanye ndimo kuvuga ni mu buryo bw'amafaranga. Uko ubishoboye kose bishobora kudufasha muri iki gikorwa. Natekereje neza nsanga kubibabwira kugira ngo namwe mubigiremo uruhare byaba ari byiza, ubundi twese tugafatanya gushaka ubushobozi
ko byazanyorohera cyane kubera ko tuzaba dushyize hamwe kurusha uko nabushaka ndi jyenyine, ndetse natwe inkuru zikajya zitugeraho igihe umunsi ku munsi. Bityo rero niba wumva wagira uruhare muri icyo gikorwa cyo kugira ngo dukomeze umunsi ku munsi kubona inkuru nk'uko bikwiye, byaba ari ibintu byiza cyane. Bityo rero kandi kuva mbabwiye igitekerezo cyanjye, ndatangira kuba ntegereje ibisubizo byanyu buri wese ku giti cye. Nimero nkoresha kuri WhatsApp kugira ngo umvugishe ni *250 788 20 Nanone urebye muri description hasi harimo link ushobora gukoresha udutera inkunga mu buryo bworoshye cyane. Ndabategereje kandi nizere ko mubyakiriye neza pe. Nanone dufite groupe ya WhatsApp aho buri wese ukunda inkuru zacu ndetse akunda The Rwandan STV yakwinjiramo ubundi tukajya tuganira. Reba hano hasi muri description urahita ubona link ya mbere ya groupe ya WhatsApp, uhita uyikandaho ubundi winjiremo tujye tuganiriramo twese. Murakoze, reka dukomeze. Ku rundi ruhande Priscilla mama we amaze kumubwira amagambo yamukoze ku mutima, aribwira ati n'ubundi Jimmy mutinye simusaba imbabazi, ninjye waba uri guhomba, reka musaba imbabazi nazinyima n'ubundi mbimenye, nubwo kumwikuramo bitazashoboka ariko menye uko ari kumfata muri iyi minsi. Priscilla niko gufata telefone aramuhamagara maze aravuga ati bite Jimmy? Benjamin Eric aramubwira ati ntago nkiri Jimmy ubimenye, kandi nge nitwa Benjamin Eric, umwana ufite papa we na mama we akaba yaratawe n'uwamukundaga kubera ko nawe ubwe yari atarabimenya. Priscilla yamaze umwanya munini yabuze icyo avuga. Benjamin Eric aramubwira ati niba ntacyo ufite cyo kumbwira kupa telefone yawe utamara ayo ma-inite kandi uri buze kuyahamagaza abandi ukunda. Priscilla yaramubwiye ati ndakwinginze Jimmy, mbabarire ejo uzampa umwanya nze tuganire. Nta kuzuyaza Benjamin Eric yaramusubije ati Priscilla nta mwanya nzaba mfite. Priscilla yahise akupa n'amarira menshi aravuga ati byararangiye pe, n'ukuntu nta na rimwe nigeze musaba igihe ngo akinyime, none ngo ntiyambonera umwanya. Uko yari arimo kwivugisha atyo, mama na papa we bamaze kugenda, abona Sano na Ariete bamugezeho iwabo mu rugo, abaha karibu ubundi Sano amubwira byose. Arangije kubimubwira na Ariete aramubwira ati Priscilla mu by'ukuri Jimmy ni umuhungu umuntu wese yakunda, akaba ari umunyamahirwe, niyo mpamvu nanjye nashaka kurwanira ayo mahirwe wenda ngo nyabone, ariko bikaza kurangira mbonye ko amahirwe y'umuntu ntawe uyarwanira. Ariete apfukama hasi maze aravuga ati ndakwinginze mpa imbabazi. Priscilla yaramurebye ashoka amarira ku maso, aramufata aramuhagurutsa maze aramubwira ati ubu tuvugana nanjye Jimmy yamaze kunyanga kandi byose ni njye wabiteye. Mbese nawe yamubwiye byose, byaje kurangira basabanye imbabazi ndetse buri wese ababarira undi kuko basanze izo mpamvu zose mu buzima zibaho, ariko icyangombwa ni ukumenya ko gusaba imbabazi byibura ari ngombwa iyo wakosheje. Nanjye isomo ryanjye mumenye gusaba imbabazi, nanjye abo nabangamiye ndazibasabye. Ubwo Priscilla amaze kubaherekeza, Sano na Ariete bari gutaha, Ariete aramubwira ati ubundi se ko ntacyo ntwaye twakwikundaniye. Agitangira kubivuga nibwo Sano yamubwiye ati yaba wabikundaga nge nawe tukikundanira. Mbese bose babivugiye icyarimwe nk'ababiteguye kandi nta wasezeranye n'undi. Nguko uko urukundo hagati yabo rwavutse. Ku rundi ruhande ntibyatinze uwo munsi urarangira ndetse n'undi uraza, ubwo Annette n'abana be Kevin na Benjamin Eric bajya ku itongo ry'aho bari batuye kera, bajya kuhareba ndetse banapanga uburyo bari bagiye kuhakubita umuturirwa wo kubamo, kuko bari bari kumwe na enjeniyeri Kevin wari warize iby'ubwubatsi anababwira akayabo k'amafaranga bizatwara. Annette akamubwira ati iby'amafaranga ntibibatera ikibazo, mwebwe murebe ibisabwa gusa. Uko bari barimo kugenda aho ngaho bumva ijwi ry'umusaza inyuma yabo arimo kuvuga ati ni ukuri kw'Imana kuko iwanjye habaye amatongo bigeze aha ngaha.
Annette mu guhindukira bakubitanya amaso na Rike ndetse na Linda bari inyuma yabo, nuko bose barikanga. Annette ahita avuga ati Rike umugabo wanjye. Rike nawe ahita avuga ati Annette umugore wanjye. Linda nawe ahita avuga ati Annette uracyariho koko? Kevin ahita avuga ati Benjamin ndimo ndarota cyangwa nibyo gusa n'uriya musaza biti. Benjamin Rike aravuga ati ariko se muri mu biki? Bagiye bose kumva, bumva inyuma yabo umuntu aje yiruka, mu kureba kumbe yari muzehe Claude. Aravuga ati Rike nshuti yanjye. Reka nkwibutse wowe uri kumva iyi nkuru ku iyi season ya 3 twayitangiye umusore Jimmy ari nawe Benjamin Rike ari urimo kuyitubarira. Arakomeza atubwira ati uwo munsi nabanje kuyoberwa ibiri kubaho ngaho, ngira ngo papa na mama ndetse n'uwo musaza Claude barimo gukina ikinamico kuko ntago numvaga ibyo barimo n'ibyo barimo kuvuga. Icyakora uwo musaza bitaga papa naramwitegereje nanjye mbona turasa neza, nuko ndibwira nti ko bambwiye ko yapfuye se uyu yaba ari umuzimu we. Nibwo mama yahise anyegera, njye na Kevin aratubwira ati dore papa wanyu, gusa akabivuga muhunga kuko yatekerezaga ko ibyo ari kubona arimo kubibona wenyine, ubwo nawe yari yagize ngo ni umuzimu. Twagiye tubona wa mukecuru wari kumwe na papa. Uwo mukecuru akaba Linda, asanze muzehe Claude aho yarari, aramuhobera cyane aramubwira ati Claude uracyabaho? Iminsi myinshi cyane. Muzehe Claude nawe nubwo ntari imuzi yahise ansanga aho mpagaze, arambwira ati tuza muhungu, njye ndi inshuti ya papa wawe kandi rwose wihangayika ntago yigeze apfa, ni muzima. Njye numvise naguruka nta mababa kuko nari mbonye ababyeyi banjye bombi mu buryo ntakekaga. Ndebye Kevin nubwo yari mukuru kuri njye, nsanga wahubwo arimo kurira nk'umwana w'uruhinja wabuze ibere kubera ibyo yabonaga. Ubwo habayeho gutuza hagati yacu, mama yegera papa ngo amukoreho yumve ko ari we, amugezeho barahoberana ndetse bananirwa no kurekurana. Nyuma y'iminota itari mike nibwo Claude yadusabye ko twatambika hirya gatoya kugira ngo atwereke aho twicara kugira ngo tuganire, atujyana iwe mu rugo. Tumaze kwicara muri salo ya Claude nibwo wa mukecuru wazanye na papa yatangiye kutuganiriza, atubwira amakuru njye na Kevin. Nuko hashize akanya nanone papa araterura atangira kutubwira. Reka nkwibutse wowe uri kumva iyi nkuru tuyitangira ku gice cya mbere. Twayitangiye Kwizera Jarike ari urimo kuyitubwira kuva igitangira, bigeraho n'umwana we yabyaye akomeje kuvuga amateka ye nyuma y'uko atandukanye n'ababyeyi be, none Rike nyuma yongeye kugaragara ari umusaza. Kwizera Jarike arakomeza atubwira ati njye nari nabuze icyo navuga n'icyo nareka kuko nyuma yo kurokoka urupfu rwari rumpitanye nari niyiziye kwirebera iwanjye niba hakibaho, ndetse nanapanze ko ngiye kugurisha imitungo yanjye nahasize ubundi nkimuka ubutazagaruka, kuko nari naramaze kumenya impamvu wateje ibyago byose mu muryango wanjye yabikoze, ntago yari agamije imitungo. Nibwo nageze ku itungo ry'aho inzu yanjye yari yubatse ngasanga yarasenyutse byose byarangiritse, gusa nashimishijwe nuko inshuti yanjye Claude yakomeje kurinda amateka y'umuryango wanjye nkaho yari yizeye ko tuzagaruka. Nibwo nagiye nkabona nkubitanye n'urukundo rwanjye Annette ndetse ari kumwe n'urubyaro rwanjye. Mu by'ukuri nubwo twanyuze mu buzima bukomeye cyane, ubuzima bwacu bwose kuva tugikundana, ubwo twendaga kubana ariko bikanga, na nyuma y'uko tumaze kubana hashize igihe gito cyane, ariko nari nshimishijwe cyane no kongera kumubonaho basi kugira ngo mu busaza bwanjye niyibutse ubuto bwanjye n'uwo twabusangiye. Ubwo abantu benshi cyane inshuti twari dufite mbere y'uko tunyura muri ibyo bigeragezo bakomeje kugenda bamenya ko nageze muri ako gace, bagahita bareka ibyo babaga barimo bakaza kundeba aho kwa Claude, ku buryo byageze aho bikamera nk'aho turi mu kirori kandi twari twaje turi bake. Nta kindi abantu bari bafitiye amatsiko kuri njye kuko bose bazaga bambaza bati none se ko tuzi ko wari warapfuye nubwo byageze aho tukakubura waje kurokoka gute? Nibwo nahagurutse njya hagati yabo maze ndababwira nti
dore uko byangendekeye. Ubwo bakimara kunkubita amabuye 3 y'amatosho mu mutwe, byahuriranye n'uko uyu Linda yari ari mu nzira aza mu kirori cyo kwita izina uyu muhungu wanjye. Nuko akirimo kubivuga arababaza ati munyibutse harya umuhungu wanjye twamwise gute? Baramumubwira. Rike arakomeza avuga ati Benjamin Rike. Ubwo wankubitaga amaze kugenda nibwo Linda nawe yarageze mu rugo iwacu asanga ibintu byazambye kuko we n'umuryango we bari bamaze kwimuka baza muri iki gihugu. Nibwo yahise anshyira mu modoka ye vuba na bwangu anjyana kwa muganga. Namaze umwaka wose mba kwa muganga, gusa Imana ikora ibitangaza nza koroherwa. Nibwo Linda nawe ababyeyi be bari bamaze kwitaba Imana anjyana kubana nawe ndetse na murumuna we. Bamfashe neza ku buryo ubu buzima nsigaranye buto ari bo mbukesha. Na nyuma y'uko Linda ashaka umugabo bakomeje kunyitaho, gusa nanjye bampa ubushobozi aho nishoboye kugira ngo ngire icyo nkora. Ibyo nakoraga byose mu myaka ishize natekerezaga ku muryango wanjye, gusa nkababazwa nuko ntanibuka n'amazina y'abana banjye. Gusa buri munsi nkishyiramo icyizere ko umunsi umwe nzababona. Bavandimwe, Rika amagambo yavugaga yababaje benshi cyane, gusa yumva umuntu umwe aravuze ati ariko se umuntu wakoze ibi yari agamije iki koko? Rike aramubwira ati umuntu wakoze ibi byose nta kindi yari agamije, ahubwo yari agamije kwihorera gusa. Abantu baratangaye maze baramubaza bati kwihorera gute se ko nzi ko umuryango wawe nta muntu mwari mufitanye ibibazo? Uko Rike nyiri ibyago mu buzima bwe yari arimo kuvuga ijambo, niko ku rundi ruhande mu muryango wa gereza hari harimo umusaza uwusohotsemo n'ubwanwa bwinshi bwaramwuzuranye. Kumbe yari Celestin, umwe wari afande wareze Annette washaje by'akataraboneka ubwo yari muri gereza akora ibihano ku byaha yakoze. Celestin akirenga umuryango usohoka gereza yarivugishije ati burya kuko Imana ikora ibyayo kandi abantu bose bakabonye isomo. Nari umusirikare ukomeye cyane, none ubu nta n'umuryango ngira, sinzi naho nakwerekeza. Nari icyo umuhungu wanjye nari nizeye yarapfuye, gusa nari nkomeye pe. Mu bagabo bose twafungiwe rimwe akaba ari njye usohotse ndi muzima. Ku rundi ruhande Rike arakomeza arababwira ati abenshi muzi ko nyuma y'uko njye na Annette twari tugiye kubana bwa mbere bikanga yagiye kureba undi mugabo. Benjamin Rike abyumvise yaratunguwe cyane ndetse na Annette isoni ziramufata. Rike arakomeza aravuga ati ubwo rero ntago batindanye kuko baje kunaniranwa biza kurangira Annette amuvuyeho kubera ingeso ze mbi atari arimo kwishimira ubwo babaga muri Amerika. Ubwo rero uwo mugabo yari afite papa we w'umupadiri arabimubwira, ndetse uwo mupadiri ni nawe wadukoreye ibi byose kuri wa munsi agamije guhorera umuhungu we ngo kuko Annette yari yaramutaye kubera njyewe, kuko ubwo bajyaga kunyica barambwiye bati n'ubundi ntago byashoboka kuriya mugore wawe mwabana, ntitubishaka, ni wowe wabiteye kandi tugiye kumusubiza kwa Jiri. Nta yindi mpamvu yatumye bigenda gutyo, ni ukwihorera gusa ngo natwaye umugore umuhungu we yakundaga. Abantu baratangaye cyane kubera ayo magambo, bamwe bati ubwo si uwo ni umupadiri cyangwa ni shitani. Uko padiri bari barimo kumuvuga niko aho yari ari babahungu be yatumaga kwica abantu bamwinjiranye. Baramubwira bati bosi, ubu tuvugana wa mukobwa wateye inda witwa Shamima yamaze kumenya ko ari wowe wishe mama we, kuko tumwumvise arimo guhamagara umuntu arimo kubimubwira. Padiri Vincent yahise asohoka aravuga ati n'ubundi byabaye byarabaye, reka njye kumukorera nk'ibyo nakoreye nyina. Nuko akimara kwinjira mu modoka ye, akimara kuyifunga umuryango yumva inyuma ye hicaye umuntu, maze aramubwira ati nitwa Benjamin Rike, umwana w'imfura kuri Kwizera Jean Rike washatse kwica ariko ntapfe, nkaba nje kukumenyesha ko ubu yamaze guhura n'umuryango we, njye na mama na mukuru wanjye Kevin, ariko nanone nkaba nje kukubwira ko polisi iri mu nzira iza kugutwara. Padiri Vincent ubwoba bwaramwishe abura icyo yavuga. Kumbe ubwo Rike yari amaze kuvuga impamvu yatumye ashaka kwicwa, Benjamin Rike yahise asohoka hanze afata telefone ahamagara Rene aramubaza ati uwo mupadiri nindi? Rene yaramumubwiye, ahita ahamagara polisi ayibwira aho baramusanga. Ntibyatinze polisi imodoka yabo biraje, kumbe hiyiziye umupolisi umwe gusa ari uje kumufata. Uwo mupolisi yahise afata padiri amushyira mu modoka ye, ubundi baragenda.
Ku rundi ruhande, inkuru y'uko Kwizera Jarike yagarutse mu gace yakomeje gusakara cyane. Urungano rwe Nicky na Gisele ndetse na Anita, Juste ndetse na Beata bose bahita baza kwa Claude kugira ngo bamuboneho. Rike amaze kubabwira ubuzima yanyuzemo byarabababaje cyane, ariko nanone bababera ibyishimo kubera ko bari bongeye guhura mu zabukuru zabo. Kuko bahise bakora ikirori nk'uko bari basanzwe babigenza, ndetse n'urubyiruko rwari rugezweho icyo gihe muri aka gace ruza kumenya ibyabaye rurasobanurirwa. Ku rundi ruhande, ubwo Benjamin Rike kiraho yabonye Priscilla amuhamagaye maze aramubwira ati Jimmy wambabariye ko kukanyumva. Jimmy yaratekereje akanya gato maze aramubwira ati ngwino duhure. Yamubwiye ko bahurira kwa Claude aho abandi bose bari bari. Byari bigeze mu gicamunsi, ubwo Benjamin Rike abafashe moto imusubizayo, gusa ari mu nzira abona ya modoka ya polisi itwaye Padiri Vincent irahagaze. Padiri avuyemo ndetse bamukuramo amapingu kubera ko hari abantu benshi. Benjamin Rike arahegera polisi na Padiri ntibamubona, nuko polisi aramubwira ati rwose nizere ko ugiye kugenda ugiye, kandi nako babariye mu byaha byinshi cyane, genda ntituzongere guhura. Benjamin Rike yarabyumvise, umujinya uramurya, yakubitiraho no kwibuka uko Padiri yahemukiye umuryango we, kamere ikamurenga. Ahita asatira Padiri, ubundi yaka icyuma umuntu wari umuri inyuma arakimutera mu ijosi. Padiri ahita apfa. Ubwo wa mupolisi wari urimo gucikisha Padiri atangira kumwirukaho. Benjamin akomeza nawe kwiruka cyane, nuko afata telefone yahamagara Priscilla aramubwira ati birahindutse ahubwo nsange kuri polisi. Ahita amukupa. Ntibyatinze, Benjamin Rike yiruka agera kuri polisi kuri sitasiyo. Yahagiye ahita yitanga ndetse abwira umupolisi ukuriye aho ngaho ibyo amaze gukora n'impamvu yabimuteye. Bahita bamufata bamujyana mu nzu. Wa mupolisi wari wagiye gufata Padiri nawe yagiye kuri polisi ahita asobanura ibibaye kandi ko umusore umaze kwica Padiri yamubuze. Ukuriye sitasiyo ya polisi yahise akurayo amapingu ayambika uwo mupolisi maze aramubwira ati naguketse kenshi mpora aho nagufatira, gusa ku iherezo uragaragaye. Ahita amufunga. Priscilla mu kugera kuri polisi yakubitanye na Benjamin Rike arimo gusohoka, ndetse yumva afande arimo kumubwira ati nanjye nibyo nagakoze kandi byabaye byose ndabizi mwana muto, genda mu rugo kandi unsuhurize Rike umubwire ngo ni Joseph. Aramusuhuza cyane kandi nzamugeraho bidatinze. Benjamin Rike yahita ataha we na Priscilla. Ku rundi ruhande, Sano nawe yari amaze kuzuzanya na Ariete. Ubukwe barabukoze ndetse bameze neza, buri wese yirengagije ibyo mugenzi we yamukoreye. Ku rundi ruhande, ubwo Rike amaze kuvuga byose byabaye, ibirori bakabikora. Benjamin Rike abarinjiye ndetse yinjirana na Priscilla maze abwira abari aho bose ati mutuze twumvikane, n'ubundi ntago nari nzi ko uyu munsi uraza kugera. Wasanga tuvuye hano ibintu bigahinduka, dore ko iby'umuryango wacu nta mahirwe bikunda kugira. Baratuje maze arababwira ati kuva uyu mwanya tuvugana nteye ikirenge mu cya data na mama. Uyu ni umugore wanjye tugiye kubana kuva uyu mwanya, mutubona dufatanya akaboko. Abantu bose barumiwe bati uyu mwana ntiyasazera. Priscilla we agahita yibuka amagambo Benjamin Rike yamubwiye ati niba unkunda koko reka njye kukwereka ababyeyi banjye ubundi duhite tubana. Priscilla akamubwira ati none se Jimmy, ubu koko twabana tutanasezeranye n'imbere y'Imana? Benjamin Rike aramubwira ati imbere y'Imana bishatse kuvuga iki? Si ukujya imbere ya ziriya ndyarya z'abapadiri ubundi bagakora imihango yabo bitabavuye ku mutima batubeshya, ubundi se Imana ntabwo iri kutureba? Kuko Priscilla yaje kubyemera ndetse banahita bishyingira. Amasaha yakomeje kugenda, uwo munsi ibintu byinshi bitateguwe biraba. Nuko bari mu nzu babona Rene papa wa Priscilla arinjiye, kumbe yari yamaze kumenya ko umukobwa we yamaze kwishyingira. Akimara kwinjira atangirwa kwisararanga avuga ati ariko abantu mwaba basazi koko ye, murabona njye n'umuryango wanjye twashyingira abantu tutazi? Nuko Annette aramubwira ati none se Rene ntago tuzi, njye na Benjamin Rike umuhungu wanjye ntago tuzi. Priscilla aravuga ati papa Jimmy wamukoreye byinshi bibi, iki nicyo gihe cyo kugira ngo duhe amahoro.
Ako kanya hinjiye umuntu aravuga ati Rene, wowe aka kanya ufashwe na polisi kubwo kwica umugabo n'umugore bareraga uyu muhungu Jimmy, ugambiriye inyungu zawe, ufite uburenganzira bwo gushaka umwavoka. Rene baba bamufashe gutyo, Benjamin Eric aratungurwa cyane ati kumbe ni wowe wanyiciye ababyeyi. Priscilla isoni zaramufashe ahita asohoka hanze, kumbe afande Joseph niwe wari uhageze. Eric na Joseph bakubitanye amaso, ibyishimo birabataha, mbese ubona ko bari bakumburanye cyane. Eric aravuga ati inshuti ni wowe. Joseph aramubwira ati nagusezeranije ko nzakurindira umuryango. Amagambo bavuze yarabatunguye, nibwo afande Joseph yaje kubisobanura neza, kumbe niwe wabohoje Annette igihe yari yashimuswe, gusa bikora nk'umuntu utazwi, ubundi amuhereza Rene. Rene nawe nyuma akagenda abyiyitirira. Ni nawe wajyanye Kevin muri Oroferina, ndetse ni nawe watoye Benjamin Eric mu ishyamba amujyana ku mugabo w'inshuti ye, ari nawe Rene yishe bapfuye ko ari kumutwara amapeti kwa bosi wabo. Annette nawe yaje kuvuga ibyazi ku rupfu rw'ababyeyi bareze Benjamin Eric, kumbe ntago yafatanije na Rene, ahubwo yarabibonaga akabyihorera kuko yarazi ko Rene ari we mugiraneza wamutabaye. Iminsi yari icumye, Benjamin Eric na Priscilla barabana. Annette na Eric bongera kubaka indi nzu aho bari batuye barabana, ndetse na Kevin nawe ashaka umufasha wo kubana nawe. Rene ajya gufungwa. Umusaza Rukukuri Celestin nyuma yo kuva muri gereza, nubwo nta kabaraga yari agifite, muzehe Eric yamuhaye icumbi we mu rugo. Benjamin Eric arakomeza atubwira ati natangiye kumenya ubuzima, mbona ko ubuzima bwanjye nta cyerekezo buzagira na gito, kuko ibyo nanyuzemo byose n'ingeso mbi zose nabonaga zinyobora mu mwijima w'iteka. Gusa maze kumenya amateka y'umuryango wanjye nibwo naje kumva ko urukundo rukora byose. Papa wanjye Eric ubuzima bwose bubi yanyuzemo yabunyuzemo kubera urukundo rwe na mama, gusa nanone iyo ataza kujya mu rukundo nawe wasanga njye mba ntaravutse, cyangwa nkavukira ahandi atari umugabo wihanganira ibigeragezo wambyaye. Niyo mpamvu nubwo nanjye nanyuze mu bigeragezo kandi bigatangira nkiri muto, naje kubyihanganira. Priscilla nkamwihanganira, nkamuha umutima wanjye kugeza tubanye. Nta kinshimisha nko kumva abantu bose bazi amateka ya mama na papa mu rukundo rwabo, noneho bikanshimisha kurushaho iyo numva bavuga ngo uriya mwana ameze nka papa we. Papa na mama baratwishimiye cyane njye na Priscilla, nanjye nterwa ishema nuko ari bo babyeyi banjye. Urukundo ni amayobera. Reka nkwibutse uri kumva iyi nkuru tuyitangira ku gice cya mbere. Umusore Kwizera Jarike niwe wayitubariraga. Arakomeza atubwira ati maze kwitekerezaho nkareba ubuzima bwose njye na Annette twanyuzemo kubera urukundo, nkareba uburyo twahangayitse kubera urukundo, nkareba uburyo twatumye abantu benshi bajya mu byago kubera urukundo rwacu, nanone nkareba uburyo urukundo rwacu rweza imbuto nziza nishimira, biranshimisha cyane. Nubwo Kevin atari umwana wanjye bwite, ariko ndamwishimira ndetse nkamukunda cyane. Benjamin Eric we anyibutsa byinshi. Umusaza wantabaye ubwo nari ngiye gupfira mu kiyaga, akanyibutsa urupfu narokotse ubwo nari mfitwe na Rurangwa, mbese anyibutsa ubuzima bwanjye bwose bwa nyuma yo kumenyana na Annette. Nubwo ndi mu zabukuru ariko ndacyari Eric, ndetse nitaweho n'umugore wanjye Annette ndetse n'abana banjye. Sinzi niba hari benshi bashobora kwihanganira urukundo nk'urwacu, ariko urukundo rwacu nduraza abanyu bose cyane cyane abamvise iyi nkuru ndetse n'uwayibagejejeho. Urukundo ni amayobera.